Ange, wiriwe neza? Urakoze sha kuntegurira ibyo kurya biryoshye, uri icyana cyiza. Papa Keza, nawe urasetsa gusa, biraryoshye. Urumva bitameze nk'ibyo mama Keza ajya ateka? Cyane, uri umwana mwiza rwose. Mpise nakongeza 5000 ku yo wajya gufata. Yo, murakoze cyane rwose, Imana ibahe umugisha. Nizere ko rero nawe ubwo uzampemba uzanshimira neza, si byo se igikobwa? Papa Keza, ubwo se naguhemba iki koko? Ntacyo nabona naguhemba pe, gusa urakoze. Hehehe, mbese wabura umpemba iki koko? Uzagishake cyangwa uzampembe nk'ibyo Bwiza ahembye Gahindiro, si byo se? Ikindi kandi si ngombwa kubibwira nyokobusha, nzajya nyakwihera, nzajya nyakwihera, si ngombwa kubibwira nyokobusha rwose. Reka nsubire mu mirimo, mama Keza yambujije kujya nguhagarara imbere cyane. Rwose abahizi twataramye, ngo bitwaye iki se? Ujye uza twiganirire. Ngo ntazagutwarara, maze yambujije no kujya niyambarira ya majipo yanjye najyaga nambara, ngo sinkambare impenure. Untwara sinjyane he? Ese agiye kuzabuza abantu no kuganira ra? Aha, reka ujye uza twiganire. Ngaho uba ugiye mu gikari, ndumva ngo warakomanga. Ugiye mu gikari, tuzongera ejo, yagiye mu kazi.